Jita, reka nkubwire, sibyo? Uri umwana mubi, Jita, wallahi uri umwana mubi kabisa. Dukoze indirimbo, indirimbo ibaye hit. Urabyibuka ukuntu wanyitaga manager wawe? Urabyibuka neza? Urumva, wayibaza na Siliviza, arabizi uburyo wampamagaraga. Bana, mubibaze manager, manager niwe ukwiye kubikurikirana, niwe ukwiye gukora ibintu byose, sibyo? None dukoze indirimbo ibaye hit, indirimbo yitwa Ragitose, sibyo? Dukoze remix na Silivizo. Man, Silivizo, reka ngushimire bro, uri umwana mwiza kabisa, wanyishyuye neza amafaranga neza, nta kibazo ngiye dufitanye pe. Ariko umuntu witwa G-Tuff, baguhaye imyenda ikodeshwa amafaranga amara arenga 200,000, urumva, bakwishyura n'amafaranga 400,000 bro, ntunyuzwe man. Ari we watakambye uri kuyasaba. Wibuke neza ko we washakaga ko kaguhereza 300,000, ariko we akavuga ati: "Ntacyo, ndakurengerezaho, reka nguhereze 400,000, ntaribi." Akanakunywesha, akanakurisha, akanakugaburira, akaguha buri kimwe cyose bro. Urangije ugenda na video itarangiye. Ibaze man, video nk'iriya man, video y'umwaka bro, ukagenda itarangiye, nawe ubizi neza ko iriya video ari umuti uba ukozwe tu. Man, Jita, ikintu njye nakwisabira, njye sinakwanga kuko ndakuzi nyine tu, turaziranye, urabizi ko tuziranye cyane, sibyo? Uri ishumi yanjye. Ariko reka nkubwire ikintu kimwe: muri ubu buzima nudakosora ayo makosa uri gukora, bizagukoraho bro. Iyi hit ni hit irenze bro, uri gukina nayo man. Nudashaka kuyisigasira ngo uyigire ikintu kirenze bro, ejo n'ejo bundi man yazima bro, bitewe nawe ariko n'amakosa. Buriya discipline nicyo kintu cya mbere. We garura iyo myenda man, garura iyo myenda n'izo nkweto, ubundi urebe ko ubuzima budakomeza neza. Hari ikindi kibazo man gihari man? Uri kuneza Silivizo man, ishumi yanjye Silivizo man.